Yes, reka nkwifuza muri dukomeje kubana kumva no TV. Tubashimire ko mudukurikira. Kuri gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Isaiah. Hari umukunzi wacu wabitubajije nyine. Isaiah ni izina rifite inkomoko muri rw'Igiheburayo aho rishaka gusobanura Imana niyo gakiza. No mu mateka hari umuhanuzi Isaiah wabayeho nyine cyo inyejana cya gatanu mbere ya Yesu. Isaiah rero ni izina rihabwa abana b'abahungu bitwara kuri bumwe muri buno buryo tuje kurebaho muri iyi nkuru dukesha ubushakashatsi butandukanye. Mu buzima busanzwe Isaiah agira ubushobozi bwo gutekereza ibintu by'ubwenge kandi mu gihe gitoya. Mbese ngo abenshi bamubona ubwenge budasanzwe cyangwa se gutekereza bidasanzwe. Iyo umwiteho cyangwa ukamukurikirana ubona agira ibitekerezo bihambaye kandi bitamusaba igihe kinini kubibona. Isaiah kandi ngo aba ari umuntu ukunda guhora yiyungura ubwenge mu buzima busanzwe, mbese akunda guhora asoma cyangwa se yigira ku bandi bantu ngo ariko kubaho nta kintu yiyungura mu bumenyi n'ibintu bidakunda kumubaho. Isaiah kandi akunda gusesengura no kwiyumvisha ibintu mbere kugira icyo abivugaho cyangwa se kugira icyo abitangazaho. Mbese muri rusange ngo ntabwo abona ikintu cyawe kimucitse cyangwa kimutunguye. Isaiah kandi akunda gukora mu bwisanzure, akunda umuntu ukunda kumubaza umusaruro kurusha uko yaba amukurikirana buri kanya areba akazi akagereje. Mbese ngo Isaiah ntagakunda umuntu umukoresha, ahubwo akunda umuntu umuha akazi yarangiza akamuha igihe cyo kugakora bagahurira mu kumubaza umusaruro. Ibi ngibi biri mu bituma Isaiah nyine bakunda gukora imirimo ituma badakoreshwa cyane cyane nko gushora imari zabo bwite, guhinduka bubatsi, guhinduka abagishwa nama. Mbese bya bintu bizatuma umuntu atamukoresha ahubwo nyine ari buzajya wipangira akazi biri mu bintu akunda. Isaiah kandi ngo igihe akiri umwana bisaba kumuba hafi no kumukurikirana, kuko iyo akiri umwana mbese ngo abagaragara nk'uwarangara. Gusa ngo iyo akurikiranwa akiri muto nyine ubuzima buramworohera kandi bikagenda neza. Mu bisanzwe kandi ngo Isaiah agorwa no kuvugira mu ruhame, aho ashobora kugira ibitekerezo byinshi kandi byiza ariko kubitangariza abandi bantu bikaba byagorana. Hari n'abajya babibashinja cyane cyane nk'ababa bigana nabo cyangwa bakorana nabo, bakaba bakeka ko nyine ari ukwanga kubasangiza ibitekerezo ariko ngo ni akadefo bigiramo ubuzima busanzwe. Ba Isaiah kandi ngo bababazwa byoroshye ku buryo bisaba ngo niba mukundana cyangwa uri umubyeyi wenyine ujye umukorera ibintu biciye mu nzira imwe. Mbese ngo nabya bintu byoroheje ushobora kubikora ukabura umubabaje kandi bitoroshye ko wakosora nyine icyo gikomere wamuteye ku buryo bworoshye. Ku bisanzwe rero Mutagatifu Isaiah yizihizwa ku itariki 9 z'ukwa gatanu buri mwaka. Ubwo tunashoje dusuza abantu bose bitwa ba Isaiah, abafite abana bitwa ko, n'abafite inshuti bizitwa ko, mubasangize inkuru bimenye kurushaho. Nawe izina wifuza gusobanukirwa ubicishe munsi inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubiza twifashishije ubushakashatsi. Unashobora no kutwandikira ku nimero ya WhatsApp twatanze munsi y'iyi nkuru. Iyi ni Imvano TV, yanitwa Alphonse, turabashimiye.